atugirire neza. Ariko Paulo yandikiye Abefeso arababwira ngo ibisigaye mukomerere mu mbaraga n'ubushobozi bwe bwinshi. Uwo yavugaga ni Kristo. Iyo ukomereye mu mbaraga za Kristo ugakomerera mu bushobozi bwe, ukomaye kwa uwezo wake, hari byinshi uhura nabyo ukabinesha. Imana ishimwe cyane. Arangije arababwira ngo nimukomera ku munsi mubi muzaba muhagaze, ubyanga ubyemera ukiri muri uyu mubiri ugomba guhura n'umunsi mubi, kuko ijambo ry'Imana ryarabwiye ibihe birasimburanwa. Hari ibihe byiza, hari ibihe byo kurira n'ibihe byo guseka, na nyakati za kucheka. Hari igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa, kuzaliwa na wakati wa kufa. Hari igihe cyo kwakira n'igihe cyo gutakaza, na wakati wa kupoteza. Nusoma mu gitabo cy'umubwiriza, kwa kitabu ya Mhubiri, ibyo bihe byose uzabisangamo. Nicyo gituma rero uyu mwanya nubwo utari mu ntambara, uze kuvuga ngo jyewe ibirwanishwa ntabwo mbikeneye, kuko isi turiho ibihe birasimburana. Uyu munsi waba uri mu mahoro, ariko ukeneye ikirwanishwa cy'ejo. Uyu munsi waba uri kurya ugahaga,